Ameze babantu batega moto bashizeho dutambara biramusaba ishuka Rana uyu nguyu nago yabintore man eh nta mugara wa mukwira nago yacu umugara yacu mutwe Oye uze kubishyira inyuma ya kamera umubwire ati cumuga eh yabanza guca bugufi Ikibazo no kumana n'intangiro y'uruhara yamugezeho. Oya. No si intangiro yora niki. N'amasoso. Nayibona. Amahoro y'Imana mu bwisi mwese mukurikira BTM TV ndi ndahiro Valence Pimo uko bisanzwe ndi mu karere ka Kicukiro ni mu mujyi wa Kigali. Gushimiye cyane wowe kanze subscribe wowe utarayikanda. Niko kanya keza kugira ngo uyikande ubundi biganire tubatunganyiriza n'amakuru atandukanye uje ubibona bikimara kujya ku rukuta rwacu iyi ni BTN TV bana natwe turakwakiriye amaji murakoze cyane umeze neza meze neza ko ntabishaka ijana ku ijana ari uko n'umuntu abafite imihigo nta atarayihigura bura ntago bameze neza ijana ku ijana n'imihigo wari warihaye ihagaze ite wayesheje yigeze muri 198 ku ijana ariko urumva ko ntari muresheke ariko mu buzima busanzwe bwa muntu ndashima Imana meze neza ariko mu buryo bw'akazi nyine ndaburaho kabiri ku ijana yes ibyo bitagendera no beterwa n'iki akubye kimwe bigenda biraterwa n'iminsi ni iminsi yonyine ariko n'ubundi baciye umugani ngo iminsi iteka inzovu mu rwabya rero niyo minsi urumva babiciye nyine barabizi niyo mpamvu baciye uwo mugani ariko iminsi igera ikatanga umwanya nk'izo porusantaje iminsi nayitangiye kuri rimwe ku ijana nageze kuri 198 ku ijana urumva ko Uko bishya twihuta hari gahunda wari waratangiye na kuba natangije yo kwigisha abana ibijyanye no kuba bakwihangira umurimo. Iki gitekerezo cyaje gite kuri ubu iyi proje yo ihagaze. Navuga ko nagitekereje icyo gitekerezo ngendeye ku bushomeri abantu bose birirwa bavuga murabizi twabuze akazi turashomereye naravuze ati nk'umuntu w'umugabo wavukiye mu Rwanda w'umunyarwanda nta kintu nafasha u Rwanda gusa ni ukururaramo nkarwirirwamo ndavuga rero ndumva icyo nafasha u Rwanda ari gufata urubyiruko rumwe mu bushobozi mfite nkaba narushyira kuri standard yo kuvuga ngo bafite ubushobozi ubu n'ubu urunaniye rukananira urubishobora rukabishobora nkavuga ati ewe Rwanda ubushobozi nari mfite n'ubu ubumenyi nanze n'ubu umwanya nari mfite ni gutyo byagenze urubyiruko wowe wari ubifite ubumenyi bungana iki nari mfite ubumenyi na mfite ako kazi nkarambyemo maze imyaka nka 16 gutyo 15 16 nkora ibi bintu byo gukora amafrigo iyo uri muri ibyo bintu winjira n'ibintu kuko ngiye nize amashanyarazi niza amashanyarazi bikubitana n'ibindi bintu ngenda uko iminsi ishira ngenda ni adapta ku kintu runaka nagikora nkabona cyeme nkavuga ati wow iki kintu ziko kibaho so rero ndabona mbura kabiri ku ijana kugira ngo target ni hayigende neza abantu barimo kwigisha ni bangahe kuri ubu bibagije kuki ahubwo hajemo n'abakozi hari n'abagiye gukorera mu ntara baje bafata ubumenyi mu mezi abiri nayo nihaye ubu bamwe bari gukorera bagiye Nyagatare abandi bagiye nyine bagiye bazenguruka bajya gukora ariko barampamagara ati waradufashije wa muntu
kuko nago nakora firigo zo mu gihugu zose hari abatekinisiye ariko benshi baba I Kigali mu ntara z'abantu bafite firigo bizagenda gute nicyo kintu na focusinzeho bazanyitura niba bishaka niba batabishaka bazabyore kugira ngo umwana aze kwiga ibijyanye n'ibi bya mekanike ugiye kumbaza ku mafaranga n'ubuntu urababaza si baraho ngaho n'ubuntu uraza ukiga ukigendera ugashaka ubuzima hari byo nakubwira ngo nko gufasha urubyiruko rw'u Rwanda wese ubushobozi bufata narabukoreye mbere nakoreye ubushobozi ubundi kubyaza umusaruro w'inkunga erega naga amafaranga twese abantu rero mwese kenshi mukunda gufokasinga ku mafaranga uziko ari umuntu ushobora kutubona hano kuri kamera akambwira ko icyo gikorwa wakoze ni inyamibwa akama miliyoni ebyiri izo miliyoni ebyiri nzahita nzishora mu bindi bikoresho birenze nongere n'abantu ndi gutraining umuntu azabafashije abana b'u Rwanda ariko mbonye nanjye agiye kunshira nawe nari mfite nzabivamo babwira ati rero biranze mwana urumva Hey. Ni gutyo ngiye mbayo mugiye ni ndabona byanze mayo mugiye utwafashe n'utwo byana utwo kuko ntago nza nimba duguze insinga zo kudenida tukagura bwo kudenida no kugira gute kwigira ku nsinga kuzishishura bakirwa bashishura insinga urumva already ziri kugenda zigenda nimba bari gukoresha gaze naguze ziri kugenda zishira ariko ikinshimisha maje kugira abakozi bagera muri bane bigiye habaje batazi anything do a a z z ubu niyo bageze baje ba nta kintu nyine bazi ku bintu bijyananye n'amafrigo nayo by'amashanyarazi ubu abamaze kuguca mu biganza n'abantu 41 target bihaye nawe kuzigisha abana bangahe mfite ubushobozi nakugisha bose abana nk'ibihumbi bibiri abadukurikiye noneho icyo wabasaba yaba ari inzego bwite za leta yaba societe civile ngo ndavuga n'abikorera niki kugira ngo ube wabasha kugeza njyewe rero hari ikintu abantu bajye bagenderaho cyane cyo kumva ko gukora ibintu nk'ibindi gukora ari itegeko ko bijya muri leta kujya gusaba ngo leta ngo babona nakoze ibi n'ibi no njyewe icyo nsaba ni uko umuntu uwo ari we wese w'umunyarwanda yagafashije undi munyarwanda gusa mbonye inkunga ivuye muri leta nako nayikoresha mu buryo ndimo gukoresha ni sampling iyi ariko still ntekereza ko hari igihe kizagera nkaba mvuga nti mfite abantu igihumbi babayeho kubera ubumenyi nabahaye nicyo cyonyine mfokasingaho nanjye ubumenyi namenye nabumenyi for free why not njewe nta butanga for free nanone abanyeshuri bose mfite hari ubundi hano ubuhagezeho 41 hari 72 twari 72 hari abandi bagiyeho bajya no mu kazi iyo tugerageje tukavuga tuti dukeneye insinga zo kwiga hari umuntu ukubwira uti ndaje nyohereze ayo mafaranga yo kugura izo nsinga agafasha abari inyuma nabo igihe kizagera bazafasha abo yasize utabishoboye mu mutima we bitewe n'ukuntu atekereza azabyihorera ubundi kora neza wigendere ibyiza uzabisanga imbere hari hakindi ni gutyo ntekeze ariko warumbajije ikibazo nuko mvuze ibintu byinshi ko ndi umunyamagambo se si umuntu untunze ariko navugaga ni habaye hari ababikorera cyangwa se leta bamfashije bagasapotinga ibyumviro byanjye
nanjye hari abandi nafasha ni gutyo njye nteye bamfashije hari nk'ibikoresho njye nigisha abana hano nkabibereka kuri Google cyangwa kuri YouTube hari ikintu kitwe vazeze dore kiba kimeze gutya urugero nifite nka kimwereka kagifataho platique eh kuri phone buriya ntago akagifata kanagikoresha hari ibikoresho nafite papi ndakubwiza ukuri nafasha urubyiruko rwinshi no mu buryo kandi bw'imitekerereze no kugira umuntu inama urarangije ufite capacity mu bitekerezo byawe yo kuba wakora ndabapima hano nkagwereza frigo z'abandi zapfuye yikore nabona uyirangije ubitewe n'ibyo nakwigishije ushobora kujya kwishingira business yawe ingo nyinshi zo mu Rwanda zifite frigo climatiseri z'amamodoka zijyamo amagaze ibyuma by'amata nubwo kano kazi kacu tugakora turi bake ariko karahari kandi turi bake ariyo mpamvu umva umuntu yahemutse hari igihe bakubwira ngo ngwino ukore firigo ya Nyagatare hari undi guhamagaye ngo mu mujyi ko firigo yapfuye wava Nyagatare ku cyuma cy'amata ukaza mu mujyi biragoye kandi wagakwiye kubwira umuntu uti genda aho ngaho mu mujyi hari cyuma hari firigo yapfuye uyitunganye nanjye ndi Nyagatare icyo kintu rero nicyo nifuza ko tugira branch ahantu hose atari ngombwa ko twirwa dusirikira turi bene hari abadukurikiye bashobora kwibaza bati ka mashuri afunze kubera iki cyorezo cya COVID-19 aba banyeshuri bo barimo gukurikira aya masomo kandi ahandi hafunze ibi ntibyaba ari ukwigomeka ku byemezo by'ubuyobozi bakabifata mu yindi shusho sibo bayahabwa bati abo bantu se ba tuvuge ku by'amashuri ntaguri nari ishuri iyi naturiye ngira ngo andi mashuri bagira minerivari y'iri shuri nangaye ndakubwiye ko rizeye ntacyo mubishyurwa iryo shuri se ribaho ishuri rigira minerivari ya zero ntaryo cyeka nimba wenda ari njye urivumbuye n'abana baza kwanza ni nko gufata abanyeshuri bigaga ku mashuri aho kugira ngo bicare ntago ushobora kwitraininga muri ibi bintu ku buryo uzasubira ku ishuri ariko ntutuwe umwanya hari ahantu batera umwanya niho banywera ibiyobyabwenge niho bajya gutwara inda z'indaro niho aho hantu niho hantu nashatse gukavaringa kuko iyo baba baragiye ku ishuri n'ubundi ntago nari guprovoka nari gukomeza kwikorera uko nikorera naravuze rero aba bana aho kugira ngo bajye kwirirwa banywa inzoga basinda banywa amatabi nta kuntu wabakurura ukaba ubigisha utuntu nkaba nduye abo babyeyi nta muntu ndi gukorera ibintu byo kuvuga by'uburyarya ngo hari inkunga nkeneye y'abantu uyifite azayitanga utayifite azabyihorere none se ntabwo ubonye abana bari mu kazi hano barakora babona amafaranga bafite bando bamwe bagiye no gukodesha amazu icyo nicyo kintu numva leta ijana ikambwira ngo hagarika ibyo bintu nahita mbihagarika nanjye nta kintu naba mpumbye ije ikambwira ngo turagufashije nabikomeza noneho nkabishyira mu rwego rwo hejuru sibyo nta nyungu mfite mu rubyiruko njye inyungu mfite mu rubyiruko ni ukubona bamwe mu rubyiruko rw'u Rwanda ntabwo urega ibibazo byose tuzabiha abayobozi ntabwo babishobora kumva ko abantu ikintu ngenderaho hano rero urabona ni wanjye icyo ni kimwe wirukanye abana bagenda nkaguma iwanjye ndahakorera ndahasorera naraguze narahubatse ariko igihari nzicare hano gusa nkuru nkumere ngo
mfite wanje iyo mbona abantu bari muri movement biranshimisha noneho hari nk'abana hano banywaga ibiyobyabwenge babiretse hari igihano haba rehabilitation nta mwanya tuguha wo gutekereza ibiyobyabwenge iyo nimba utari ukize ukimenye ntabwo waba uri gusudira firigo ngo utekereze itabi umutima ntiwakubita hose umutima uba ukubita ku itiyo urumva wayirangiza ntiyoze utahunaniwe ni hatari kandi hano tugira amasaha tugerera hano kandi ikindi urangije hano kumenya kwiha iyo warangije secondaire wararangije kwiha umwanya mu buzima bwawe ukavuga uti mpisemo iki tuguha akazi ugakora ukajya uhembwa ugakora muri atoriye ukaba umukozi w'ukwezi harimo n'abana bato wagiye ubona bahari ariko bariya bo amashuri natangira bo bazasubira ku ishuri ariko bazajyana notion y'ikindi kintu bashobora kuzidefendisha mu buzima ibijyanye no kuba harya ngo iyi modoka wayise yihe iriya Bihoyiki iriya bayita bo modoka imara igihe kingana iki wayikuye cyane no kugira ngo abana impamvu zayo ni izi impamvu zayo ni ukufata amafirigo yagiye apfa cyangwa tuguze cyangwa tugurishije akagera hano ni ukuba ni imodoka ya kampani niy'akazi niyo kuratoriye njye abayibonye nashyetse ko mushobora kuba barimo kwigisha abana mekaniki cyangwa se mushaka nabyo kubyinjiramo oya nzigisha ibyo nshoboye ibyo nashoboye nabyo nzigisha nzigisha amashanyarazi nigishe no gukora amafirigo ni undi nzamwigisha wenda nko kurapa ibyo nzi njye bundi nkunda kuko ntago nzi kwihagararaho ku kintu kitari icyanyacyo ariko mu buryo buri gakondo y'igiseke papi ntukabeshye abantu nayikugejejeho nayikweretse wayibonye ute wenyijeho wayitweretse ariko watubije kuyikamera ntago yari yaje none se wajya ngo ibyo bimeze nko kujya gutwara umwari w'abandi ukamushyira umugabo bataramukwa ariko badukurikiye bashobora kugira ngo ni wowe umugabo wo kubihamya ibintu byihorere ariko muri ya televiziyo ni amashusho radiyo ni amajwi iyo tugo tuvuze icyo kintu batakireba baravuga ko se iki kintu kirashoboka nyine nk'umunyamakuru nagutembereje babwire ntakinyine ariko bidufashije ibyo uratukaboniye wowe abanyamakuru babera abantu umuntu mukurikiye kino kiganiro uyu ni umunyamakuru ubabereye kuri tere wabibonye ute ko waruwa babeshye cyangwa babwize ukuri njyewe iki giseke nakibonye igiseke kinini rwose gifite wenda ubushobozi bwo kwakira ibitubaze nk'amakesi ya fanta hajyamo nka fanta amakesi atanu 15 yajyamo amakesi 15 ariko amaji yatwangiye ko icyo giseke tugifata amashusho ngo kuko igihe cyo kugishyira ahagaragara kitari cyagera kuki rero ushaka kugishyira ahagaragara igihe cyacyo kitaragera aho rero niho hantu nkubwirira ngo muwe muretse mushonje mwishe ehe agaseke karapfundikiye nzagapfundura arukuje nanone ko naje waje washobijwe inyuma kuko karacyapfundikiye so icyo rero mba mvuga ni uko umwanya wa nzakabereka ntabwo ari ibintu ndi kwikorera ku giti cyanjye ariko ntabwo umwanya wo kwereka abanyarwanda cyangwa abantu badukurikiye wari wagera se komsa amaji dusoza hari indirimbo iherutse kujya ahagaragara baravuga ngo ise nubwo baterura ngo bavuge ngo amaji de brack ariko iyo ushyize mu inyurabwenge specifically usanga haravugwa ushyirwa mu majwi ari amaji de brack iyi ndirimbo warayumvishe yeze indirimbo y'umuhanzi ivuga ngo ngese ko werekeje gukora firigo umuziki ntiwaba ukibamo umufungo ngo si ukwihangira umurimo se uyu muhanzi uramuzi papi ntimukazajya mujye mutubaza ibibazo ntimukatubaza ibisubizo ntuzi ntabwo wumva
urimbye ikibazo hisukira n'igisubizo no zikindi kwihangira umurimo yes dako n'uzi ikibazo ni iki ashora kuba yarabonye ko muzika mugari nta kantu kavamo no atubwire nimba aramaze kuva muri muzika umugano werekeje mu mafirigo no kwitabana umuziki waramaze kuvamo wende ntubideke ahubwo yakatubwiye ko umuziki ari mu nyine uri kuba mu mfunga ati wagarutse ko mbonye hano hari amafaranga nyafite hano man bro umuziki uvuyemo niko tubwiye oya ndawukora nawe ariko pari raporo y'ibindi gukora umuziki uri mwe dan iri munsi y'ibingi inganzo yo ndayifite kandi kindi nakubwira bira bihe twabigezemo bira byo kuririmba nta nchingano nyinshi ufite nanjye ndamwumva nanjye ibyo bihe nabigezemo byo kwirwa nterana amagambo nkimwe muwateranye amagambo wibuka watubwira ni iyihe igifu vuga ngo yange yasobanuye filime ngo ya DJ Adams ngo ibyo ni ibintu nyine w'icyo gihe kibaho ubushaka kuzamuka mu bundi buryo sinamuveba nimba mvuze kuri DJ Adams nkavuga kuri undi ninde navuze yanga nuko bari bafite fame nkayuririraho ariko nkayijyanisha n'igihangano ndi gusohora nga nawe rero niko bimeze ntago rwose nimba uzamukiye kuri amaji na medi undi ninde yazamukiye nuko gushaka inzira y'iterambere ryawe ntimukamwange ntimukamwumve nabi n'abafana banjye babyumve nibwo buryo yahisemo ariko ikibazo kibaho ni ukuzamukira kuri uwo muntu cyangwa gukoresha sisiteme ye bamubonaho ukajya muri interview ukaba noneho wabigira skandali ukaba wamutuka ukavuga ibintu bitari nonsense ibyo ngibyo bibaho wigeze wumva mvuga kuri DJ Adams nasohoye igifu baranagikunda shyiramo ingufu korera igifu buri pura yaro ikigali rishyirwa mu muturongo twanjye na Adams munyuzamo nyuzamo na yanga igifu cyatumye yanga ajya gusobanura filime ariko ni nacyo ariko ntabwo wigeze ubona interview iri behind yo kuvuga ngo ngiye kuvuga kuri yanga cyangwa kuri DJ Adams yes kereka nimba bigezweho ntabizi bagitwaza nyambaririmba ba masaso ariko ntabwo nshobora kwifata ngo nyembere ya mikoro ngiye kuvuga abo bantu mu buryo bubasebya uyu muhanzi wamufashe muhe kadire nko kugusebya nko kukuririraho wamufashe ugiye kunyuriraho byo ni confirmation ariko kunsebya nyuma yabyo ni hari abantu baba bashaka ihangana ati cyamaji ni nkivugaho ndakizi ntikijya giceceka kizamvugaho nta mwanya no time nta mwanya mfite wo kuvuga kuri abo bantu mvugaho ririmba ndahiro Valence papi ukomeze ntusubire inyuma bera byita retour usubire inyuma uje no kubitsindagira ubigire nka deba cyangwa sihangana nta muntu mpanganye nawe njye mpanganye n'iminsi bro mpanganye n'isi n'iminsi ariko bivuze gutyo akenshi yivuze ibintu ko umuntu agira ngo wabara warahuye n'imiruho amaji byaba mfite inshingano zikeneye amafaranga izo ndirimbo turirimba turazishyura ama video imyenda twambara turayishyura amazi turayishyura imyenda twambara turayishyura mitiweli turazishyura so icyo gihe kindi narindi kuri ba DJ Adams ibyo bintu byose nkubwiye barabinyishyuriraga mu rugo mituweli barayishyuraga bivuze ngo ntagiye cyo gutufite ntakarekaga ibiryo bakabyishyura tukarya amashanyarazi bakayishyura mu gaca hari umunyamakuru twigeze gukorana ikiganiro ndamubaza nti umufuka wose mugura ngo nabyaze
uko ntawo yaguze atigeze na ufocusinga uzambariza aba bantu bavuga gutyo wende inkweto bambarazi bazihenze sibyo uzabambariza uti deep ikimodoka amabuye aguranga ikamya amabuye numva nta byazi uzamwihorera aracyari muri cyakicuro nakubwiye cyo hasi hariya cyo gufa cyo kuba mu rugo cyangwa inzu ya make wayikodesha ngahe uzamubaze gutyo ibyo ubukode ntabyo bazi wari mu rugo ikintu agomba gushora ni ugusora umunwa akaza akivugira hari ikindi se kandi nago wamurenganya ni gutyo rero nubwo butumwa wamugenera noneho komereza rwose uzatera imbere nta kindi uyu muhanzi aramutse azateye intambwe akagusaba byibura korabo mugakorana indirimbo ikora bo ayimo byatari kuririmbye muri ubwo bugera kuzamukiyeho bya mbonye dazafite umuntu afite nibikorwa nange nayo musabarega kuki mwumva ko ari twebwe mbonye ibikorwa bya public figure nawe niyo ni public figure kandi akiri kubazamukiramo nyina ari kuzamuka akaba public figure ntago ari kumanuka ari kuzamuka ibintu byo ari byiza nanjye mbonye hari icyo byamfasha twakorana ariko aje nabi ntago nakorana nawe nanamuha ikiboneza mvugo nk'umusaza gute nyine nari bi akoresha ibyo bintu ariko kugenda nyine mu bitangazamakuru ushaka kuvuga Magic the Black uri kwandika ku mazi njyewe ntago ntago itangazamakuru rintera ubwoba mu gihe nta kosa mfite n'uzo ubwo wajya kundega ngo nakoze firigo ngo nzagende ngo mvuge ngo amajingo yaraza imbabura iraka mukarya ibiryo mukaganguza birangira iyo mbabura n'ubundi zimye nta gitangaza cyabaho ko ama G the Black wabahaye ibihangano yazima nubwo atarazima ariko kuzima ko ntibyabatangaza ntago nazimye ntago wose ukoresha ibihanga interview abantu bazimye oya none se nyine nawe ubaho ubuhamye nyine kuzima tuzazima mani nzagera aho haza abandi bantu bashyashya nkuko twari tuzi barunaka the ben agakubita ukajya kumva ukumvaje umuntu yitwa medi tukabikonfirima ukajya kumva ukumva habanje ba big dom wa faruku dinywa cyo genda kibuka ni nacyo nanjye narindimo urwakera muri muzika nduwakera nyine nago nabi babeshya ba DJ Ndera MC Fab ba icyo gihe niyo kategori njye ndiho ntago nahise menyekana icyo gihe nuko nakomeje gusitaraguringa mvuga nti mpaka abantu nanjye bamenye none urumva icyo gihe namaze iyo uje gukenera ku iryo zina nari ndi gushakisha hari ibintu ubukoze bitari byiza ubukoze mu jisho ry'intare kumva hari tough gang turayifa ntago wayifane narayifane kumva aje kinyatrap yahageze nyuma ya kinyatrap wundi azaza nyagatare trap cyangwa se hari abatipe bandi nabonye bitwa ba Ish Kevin abayoboye ngo Ish Kevin afite nuzayitwa ngo iki Long Sound nimba ukoze neza nibyo turagufana ntago nzajya kuvuga rero njye w'umuntu nabi so amajire katugushimire cyane ku kanya keza uduhaye tunagushimire ku bijyanye n'ibikorwa by'ubumuntu ufite byo gufasha uru rubyiruko hari undi muntu waje akambaza ngo ngo niwe muntu ngo ukunda abanyarwanda ngo kurusha abandi bantu urumva mindset umuntu afite
cyanci intege y'ibitekerezo namutekerejeho cyane ndavugura mu yine yaje ari umuntu ushaka kumufatanya bikorwa ngo tubakuremo amafaranga abantu ngo ku byo bintu tagiye ngo bikorere hirye wacu uje muri projet yange nifitiye y'ubumuntu uje kushaka ku kwikuramo amafaranga sinkuzi nta rukundo mfitiye ibyo nawe mubwi urancaka iki so rero abantu umuntu aza none sa iyo umuntu ari gusabiriza ku muhanda abantu bose bamunyuzo nuko bamuha bose siko bamuha n'use arose bose ntabice urebye hafi ya bose bafite ibicere mu mufuka kuki se batamu babana tababaje ko nta magura bafite ariko hari umuntu uvuga uti reka muhe ndi rero ngiwe ndi muri yo class ya wa muntu wa muhaye so dusoza harakara ntari nkubajije usenderi wabaramaze kumwigisha akarimo kamwe uzamubaze yaje nariga aragenda nawe ari mu kazi senderi yize ibijyanye n'iki na firigo wa ubanza kwiga amashanyarazi eh ugahita ukomereza mu bya firigo senderi yize igihe kingana iki se eh ni umunyabwenge uri amutipe uramo tipe no umunyabwenge we yazaga bishatse wende ko twa dufite relationship cyangwa se ubucuti busanzwe bwo mu gihanze akaza gakuramo twibanze akigende nubwo wajye ko nuko naraje cyangwa se yakora ahantu bintu byakwanga akamamagara aba najye ariko mfite ubuhamya by'uko ari amafirigo yakoze tuzamaje de brack turagushimiye cyane by'umwihariko ku ruhande rwanjye ntuzacibwe intege mugani nabo bashaka kuguca intege reba nkira projet nakweretse yagaseke na mama wamujyaye yaraje arambwira ati wa mwana we kuri kwirushya wabaye basuka bukihore iki kintu wabyihore umugore atari ku ibya bintu urimo ni ibiki nkubwiye ko muranshaka iki mwanditse oya ngo ntukiryama ntugisinzira ntugitekere ndavuga ati mwamba bare mukanyihorera kuko nje wiyo nahize umuhigo iteka ndawuhigura urakoze cyane rero hagati yo mu imihigo yange igezemo hagati nta muntu wanci intege turabashimiye cyane mukomeze kubana natwe na Ndahiro Valence wa PIN BTM TV witeka akomeze guhira imirimo intoki zanyu reka nshimire imingabo nziza wadufashije kuri kamera si wowe umuntu ufite umutwe muri kuri isi hari n'umuntu arabona urushuro umutwe rutwe so uyu umutwe ari munini bahita bava mu mutwe bagahita babigira runini rutwe ariko izo ni black man ni wabona nyanzi oya kasike subara yiwe na iki kasike ameze babantu batega moto bashyizeho dutambara biramusaba ishuka urana uyu nguyu nago yaba intore man nta mugara wamukwira nago yaca umugara yaca umutwe oye uze kubishyira inyuma ya kamera umubwire ati cumuga yabanza guca bugufi ariko bana yishe urayishe kabisa umure yumbutse so remi ngabo nziza reka twizere ko wazamukoreshereza kasike cyangwa ukazayikora ko mu buryo bw'agaseke ukayimuha nk'impano ikibazo no kumubona ni intangiriro y'uruhara yamugezeho oya no si intangiriro y'uruhara ni iki n'amasoso nayibona oya nta kibazo reka ibyo tubiveho ibyo ni babyita gutera ubuse didi oya nda asobanura iki asobanura filime ntabwo kuba ntamuzi njye mbikoreye umuntu nzi kumukubitira hakebo ka design njye neza so witeka komeza hiri imirimo y'intoki zanyu muhahe muronke bye bye